Miriamu ya rakuriri, Asafu ya rakuriri, Dawidi ya rangu tambiraga, Isioni bahora bahimbaza, Ibahwema ku manywa nijoro, Bahora bavuga ko wera, Undira nanjye nge nkuririmba. Indirimbo z'abazamuka gira nti uragahora. Amen. Mbivuga imyaka ibihumbi n'amagana irashize antegurira ibyica tujyane mfite umukunzi mfite umukunzi turirimbe cyane imyaka igihumbi antegurira ibyica uwo Uwo yari Nari nicarana n'umugeni nakunze Nari nicarana n'umugeni Reka turirimbe none Ngiye gukoresha iminota icumi muri izo ndirimbo zose enye Amen Muhaguruke tujyane rero turirimbe duhimbaze Imana Tuvuge ko Yesu yazutse ari muzima Amen. Fitu mukunzi utu inyuma ibicu Uwo yarankunze sinabona uko mbivu Tujyane Imyaka igihumbi n'amagana irashize Antegurira ibyicaro Uwo Uwo yarirahiriye n'indahiro yati Sinzongera Hari nicarana n'umugeni nakunze Hari nicarana n'umugeni nakunze Uwo yarirahiriye n'indahiro yati Sizongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu Hari nicarana n'umugeni nakunze Hari nicarana n'umugeni Yesu ashimwe Uwo mukunzi mbabwira ntawubanye nawe Yitwa Emmanuel intara yo mu muryango wa Yuda Uwo yaratsinze kandi azahora atsinda Ni nayo mpamvu ndiho muriri Uwo yari amashyi Sinzongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu Hari nicarana n'umugeni nakunze Hari nicarana n'umugeni nakunze Uwo yarirahiriye n'indahiro yati Sizongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu Hari nicarana n'umugeni nakunze Hari nicarana n'umugeni nakunze Hariho umunsi yagaragaje ubutwari bwe yagiye ikuzimu akandagira satani aramunyukanyuka amwambura imfunguzo azukana icyubahiro Yesu ni muzima uwo yarirahiriye n'indahiro yati sizongera kunywa ku mbuto y'umuzabibu
hari nicara na numugeni nakunze hari nicara na numugeni nakunze uwo yarirahiriye ndayiro yati sizongera kunywa kumbuto y'umuzabibu hari nicara na numugeni nakunze hari nicara na numugeni nakunze hari nicara na numugeni nakunze umuyoboro ngeza wa makuru imuhira aho ngendangana iyo maze ngutunganirwa nawo mitanzino kw'ibyubuzima bitana byose maze nkibagirwa amaruswa yo mu buzima guhorana na byo mba mbiretse kuko ntagaciro biba bigifite kuko bw'uzuba ibyiza mbambo niyo ganiyo tuma nsuzugura iby'iki gihe kuko bw'uzuba ibyiza mbambo niyo ganiyo tuma nsuzugura iby'iki gihe umuyoboro ngeza wa makuru muri kigi ufite akazi kenshi kuko ujya umuza n'umukunzi wanjye muganyirana wamumuriza intasiyo nyinshi ajya anyohereza zirambwira kwimirindige ubwo nzi cyane tugumane ubudatandukana amaruswa n'imirage mu buzima itacyongera kunanya nawe amaruswa n'imirage mu buzima itacyongera kunanya nawe yemwe bakobwa b'i Yerusalemu nimutangazwe nuko nirabura hari igihe muzamenya uwo ndiwe maze kwiyambura ubushwambagara igihe ki ntacyo kizarangira ubwo maze nisangira umukunzi wanjye ubwo nzabana n'umukunzi wanjye amaruswa n'imirage mu buzima itacyongera kunanya nawe amaruswa n'imirage mu buzima itacyongera kunanya nawe yemwe bakobwa b'i Yerusalemu nimutangazwe nuko nirabura hari igihe muzamenya uwo ndiwe maze kwiyambura ubushwambagara igihe ki ntacyo kizarangira ubwo maze nisangira umukunzi wanjye ubwo nzabana n'umukunzi wanjye tandukana amaruswa n'imirabyo mu buzima itacyongera kunanya nawe amaruswa n'imirabyo mu buzima itacyongera kunanya nawe amaruswa n'imirabyo mu buzima itacyongera kunanya nawe Miriam yarakuririmbye
Asafu yarakuririmbye Dawidi yarangutambiraga Siyoni bahora bahimbaza ntibahwema ku manywa n'ijoro ahora bavuga ko wera ngundira nanjye njye nkuririmba indirimbo z'amazamuka kira nti uragahora ku ngoma uragahora ku ngoma mwami yo uragahora ku ngoma uragahora ku ngoma mwami yo uragahora ku ngoma iminsi nsigaje kubaho mwisi ntajya ngenda niyoroheje ibuka umubabaro wo mu mutima hamye mu bantu y'ukugira neza irabatinda kukura ku cyaha cyaranya n'abakomeye undira rero njye nkuririmba indirimbo z'amazamuka ngira nti uragahora ku ngoma uragahora ku ngoma mwami yo uragahora ku ngoma uragahora ku ngoma mwami yo uragahora ku ngoma uragahora ku ngoma mwami uragahora ku ngoma n'ukuri neza n'imbabazi biza nyuma w'iminsi yose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka yanjye yose iriyo n'ukuri neza n'imbabazi biza nyuma w'iminsi yose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye isimbo yawe ni nkoni yawe imumuriza umutima ujye untunganiriza meza mu maso y'ababisha banjye n'ukuri nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose iriyo n'ukuri n'ukuri ineza n'imbabazi biza nyuma w'iminsi yose nanjye nzaba iminsi yanjye yose
nazindutse mu museke wa kare nitegura urugendo nahambira ndakomeza ndakweta mfata urugendo n'umutwaro ku bitugu erubwo nsezera ab'iwacu maranashi imura sinzabaho izi rifunganye yo kwiyanga no gusiga byose iyo ukuri n'ubugingo kandi umwami wa yashoboza abagenzi akabuzuza umwuka we nifuza kuzemerwa mu irembo rirasukirwamo n'umucyo
ubwo nzaserutse nzaba ndangije urugendo nifuza kuzemerwa mu irembo rirasukirwamo n'umucyo ubwo nzaserutse nzaba ndangije urugendo nifuza kuzemerwa mu irembo rirasukirwamo n'umucyo we ubwo nzaserutse nzaba ndangije urugendo ubugingo we ubugingo we Yesu mutanga ubugingo ngirira imbabazi ubugingo we ubugingo we Yesu mutanga ubugingo ngirira imbabazi ubugingo we mutanga ubugingo ngirira imbabazi nzajya ni ngira imana ya genda atigita ihimbaze nshyire ejuru zirenga iz'umubabaro ihimbaze mahanga yose nzajya ni ngira imana ya genda atigitare ihimbaze nshyire ejuru zirenga iz'umubabaro ihimbaze nyamamaze mu mahanga yose nzajya ni ngira imana ya genda atigitare ihimbaze nshyire ejuru zirenga nakomeje kurera hanze ngutse uko abantu babaho mu by'ubuzima bwo mu isi bamwe batakubona ubwo barembeje kandi abakire ntibanyurwa n'ibyo bafite bararira ni kukiturira kandi uwaturemye akitwitayeho witegereza inyoni n'izibibarizi gira n'ibigega kuki se yareka umuntu yaremye n'amaboko ye kuki se yareka turi mu bibazo byo mu buzima satani aradufata maze akadushuka tugateshuka umutima satani uburyo yakwibangwa abonye ko yabaho umukire gito ibyo nabitangwa
Tuba na